Ngereranyije ubuzima bwanjye ndi mutoya n'uwo ndiwe uyu munsi, impinduka nyinshi cyane zigaragara n'izitagaragara. There is so much that is not visible when you meet 26-year-old Method Ruzumbana. On the surface, he appears to be a smart, engaging, and successful young man. And he is all those things. But look deeper, and you will see the scars, some physical, most psychological and emotional. Scars inflicted by a traumatized youth in the African nation of Rwanda. Navutse mu muryango w'abantu munani, ababyeyi bombi turi n'abana batandatu mvuka ndo wa gatanu. Ngize imyaka ine gusa, kuko igihe navukiyemo muri iki gihugu hari hari ubuyobozi bubi butandukanye abanyarwanda, abantu babayeho nabi muri icyo gihe muri rusange. Ngize imyaka ine nibwo Leta yatangiye kugerageza icyitwa Jenoside mu karere mvukamo ka Bugesera mu ntara y'Iburasirazuba bw'igihugu cy'u Rwanda. The Rwandan Genocide began in 1994. For 100 days, the majority Hutu tribe went on a vicious attack against the much smaller Tutsi tribe. The slaughter would eventually kill nearly 1 million people. Among them, Method's parents and three of his siblings. Kuko naje kumenya ko papa yishwe arashisiwe mu rusengero mu kiliziya, menya ko mama nawe yaguye imusozi bamutemye agapfa, ndetse na murumuna wanjye bari kumwe bankurikiraga, menya ko hari n'abavandimwe banjye bandi bapfuye, nsigaranye bashiki banjye babiri gusa. To protect Method from the genocide, his parents had already sent him to live with an aunt in the hills, but their lives were constantly in danger. Ndashaka kubabwira ko nahuye n'ibihe bikomeye byo kujya ku myaka mikeya kubona abantu bapfuye ku misozi, kurara mu mbeho uribwa n'imibu, ubona utazi ejo nimba uzaramuka, umuntu wari uzi ukumva arapfuye cyangwa ukamuca apfuye, byari ibintu bikomeye cyane. Umukecuru arambwira ngo ko yabonaga nta yindi nzira bagiye kutwica, arambwira ngo ngiye kujyamo hano mu ruzi hanyuma nawe nkurikire kugira ngo amazi atwice. Method says he tried to drown himself, but failed that day. Instead, he dragged his elderly aunt to the hillside. Mpagaze hanze mbona abantu barimo baramanuka baza badusanga. Icyo bakoze badufashe kuduterura, bakatujyana mu mamodoka, batujyana mu bitaro kutuvura. Method would survive the Rwandan genocide, but vowed revenge against those who murdered his family and so many others. He even kept a list of names of those he planned to kill. Mu mutima wanjye nari mfite gahunda yuko ngomba kuzaba umusirikare kugira ngo nzice abantu bampemukiye, hari n'amazina amwe n'amwe nanditse ahantu. In the meantime, Method went back to school, supported by Compassion's Child Development Sponsorship Program. At church, trauma counselors challenged Method to confront his feelings constructively by drawing his past experiences on paper. So ndabashimira ko bamfashije kunganiriza, kujya bampa umwanya nkashushanya ibindimo bigasohoka, yenda byatumye umutima wanjye utajya cyane mu bibi, wasanga nawe kuba narabaye ikihebe cyangwa ikindi kintu kibi. Ndanamushimira cyane kuko ari mu bantu bafashije ubuzima bwanjye cyane, urumva igihe yamfatiye ibyo naciyemo byose twabicanyemo, kandi yaramfashije cyane mufata nk'umubyeyi ukomeye. Today, Method is a successful businessman in Rwanda's tourism industry and has even hired Hutu tribesmen, his former enemies, to work for him. His anger and bitterness now replaced by forgiveness and gratitude. Bakundaga kenshi kudufasha, kutuganiriza, kutubwira ko Yesu ari urukundo, ashobora byose, ariko njye byari bigoye kubyumva. Gake gake uko bigenda kungenda niga, nagije kugendaho kugenda mbyumva, ngeraho ndanahinduka, nemera ko Yesu ari urukundo kandi ashobora byose. Nashimira n'abandi bose, cyane cyane sponsor, kuko kenshi nibaza impamvu umuntu ankunda. Byarangoraga kumva impamvu umuntu ashobora kunkunda, ariko kuba yarankunze agakunda ifoto hanyuma akanatanga ubutunzi bwe bwinshi n'amasengesho n'ibindi, ndamushimira cyane, Imana izamuhe umugisha. Ako numva namuhobera nkamushimira
hanyuma nkarira kuko naje gusanga ibyishimo byanjye bishobora no kuva mu marira. Hari igihe ntekereza ubuzima naciyemo, natekereza aho ndi, numva ngomba kumushimira bikomeye cyane.